icyabaye nuko twagabweho igitero, twagaragaje ko turi abantu bo kwirengagizwa cyangwa gufatwa nk'abatazwi. Twasabye ko abafata ibyemezo ari bagize inteko ishinga amategeko bari gutora imishinga y'amategeko bakuraho ibikubiye mu ngingo twamaganaga bagasigaza itegeko risanzwe. Twaje hano aho mu inteko yari iri kuganirira kuri icyo kibazo, tumaze kubona ko abantu benshi kandi bafite ubushake bwo kugaragaza ibitekerezo byabo. Twerekeje ku ngoro y'abaturage President Peuple. Polisi yagerageje kuduhagarika no kudukingira inzira, ariko kubera ubwinshi bw'abigaragambyaga ntibashoboye kubikumira. Tugeze hafi y'ingoro y'abaturage batangiye kuturasa ibyuka biryana mu maso. Nyuma yaho batangiye no kurasa amasasu agamije gutanya imbaraga. Tugeze imbere y'iyo nyubako, urugomo rwarushijeho gukaza umurego. Abashinzwe umutekano batangiye gukubita abantu bakoresheje imijugujugu n'inkoni. Abantu benshi bahakomerekeye ako kanya nk'uko nyiri kubivuga. Ubu hari bamwe bakiri mu bitaro kubera ibikomere batewe n'icyo gikorwa. Mushobora no kureba ibikomere byagaragaye ku mutwe wa perezida wacu ko byagaragajwe no mu itangazamakuru. Yes, murabyumva, uwo ni Fayulu, abenshi bafata nka perezida w'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Ku munsi w'ejo ubwo bari mu myigaragambyo yo kwicara, twagiye tubabwira byinshi kuri iyo myigaragambyo. Yaje gukubitwa arakomeretswa, murabibona. Murabona ko afite inguma cyangwa se ibikomere. Ayo ni amagambo rero yatangaje nyuma y'ibyamubayeho ndetse n'ibyabayeho ko bari mu myigaragambyo. Ese niki cyabaye ku munsi wari ugamije kumvikanisha ibitekerezo by'abaturage, ariko ukarangira habaye imvururu, abantu bagakomereka ndetse bamwe bakarangira mu bitaro. Abari mu myigaragambyo bavuga ko bagabweho igitero n'inzego z'umutekano, bakaraswa ibyuka biryana mu maso, bagakubitwa ndetse bamwe bagakomereka bikomeye. Ni inkuru ikomeje guteza impaka ku burenganzira bwo kwigaragambya no ku buryo inzego z'umutekano zabyitwayemo. Abo rero tugiye no kurebera hamwe ku ibyabaye byose ko byatangiye n'ingaruka byasize. Ariko nanone mwibutse ko imyigaragambyo iba yemewe mu gihe ibaye mu mahoro, ntacyo abaturage babangamiye cyangwa se ntacyo bahungabanyije. Nk'uko bamwe mu bitabira imyigaragambyo babivuga, byose byatangiye nyuma yo kutishimira zimwe mu ngingo zari zikubiye mu mushinga w'itegeko wari ugiye gusuzumwa n'abagize inteko ishinga amategeko. Abigaragambyaga basabaga ko zimwe mu ngingo bavuga ko zateza ibibazo zakurwamo, hagasigara ibice by'amategeko bumvaga bikwiye gukomeza kubahirizwa. Ako intego yabo atari uguteza imvururu, ahubwo ko bari baje kugaragaza ibitekerezo byabo mu mahoro. Bagize bati nitwara abantu batazwi cyangwa abantu bagamije guteza akavuyo, twashakaga gusa ko ijwi ryacu ryumvwa. Nyuma yo gukoranira hamwe, imbaga y'abigaragambyaga yatangiye kwerekeza ku ngoro y'abaturage cyangwa se President Peuple, yahabera ibikorwa by'inteko ishinga amategeko. Abatangabuhamya bavuga ko uko bagendaga biyongera ariko inzego z'umutekano zageragezaga kugenda zibahagarika, ariko kubera ubwinshi bw'abari aho ngo byagoye polisi kubakumira cyane. Mu gihe bamwe bavuga ko bari bafite uburenganzira bwo kugera aho bagombaga kumvikanira, abandi bo bagaragaza ko inzego z'umutekano zashoboraga kuba zari zifite impungenge z'umutekano rusange. Abigaragambya bavuga ko ibintu byahinduye isura bageze hafi y'ingoro y'abaturage kuri President Peuple. Nk'uko babyemeza, babanje kuraswa ibyuka biryana mu maso. Mu kanya gato ngo hakurikiweho gukoresha imbaraga zifatwa nk'iz'umurengera. Bamwe bavuga ko bakubiswe n'inkoni, abandi bagakomeretswa mu kavuyo katewe no gutanya imbaga. Hari n'abemeza ko abantu benshi baguye hasi bashaka uko bahunga. Hari abari aho bavuga ko habaye ubwoba bwinshi, abantu biruka berekeza impande zitandukanye. Abakomeretse bagiye batangaza ibintu byinshi, ndetse hari n'abageze ajejwe mu bitaro
ubona abageze mu bitaro nyine kubera ingaruka z'imyigaragambyo ndetse n'ibyo bakorewe nyuma y'ibyabaye. Amakuru yaturukaga ku baraho yavuga ko abantu benshi bakomerekeye muri iyo myigaragambyo, bamwe bahise bajyanwa kwa muganga, kandi hari abatangabuhamya bavuze ko hari abakomeretse bikomeye ku mutwe no ku bindi bice by'umubiri. Bati hari bamwe bari bagikurikiranwa n'abaganga nyuma y'amasaha menshi ibyo bibaye. Amakuru yakomeje gukwirakwira ku mbuga nkoranyambaga no mu bitangazamakuru bitandukanye, harimo n'ibitangazamakuru mpuzamahanga. Ibi byongeye kuzamura impaka ku burenganzira bwo kwigaragambya mu mahoro. Ese abaturage bafite uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo byabo? Ni ryari inzego z'umutekano zemerewe gukoresha imbaraga? Ese izo mbaraga zikoreshwa zigomba kugenzurwa gute kugira ngo hatagira ukomereka cyangwa ngo ubuzima bw'abaturage bushyirwe mu kaga? Ibi ni bimwe mu bibazo bikomeje kwibazwa n'abasesenguzi muri politike mpuzamahanga. Ibisabwa rero n'abatangabuhamya, bamwe mu bari mu myigaragambyo basabye ko habaho iperereza ryigenga ku byabaye. Bavuga ko hakwiye kumenyekana watanze amabwiriza yo gukoresha imbaraga, niba zarakoreshejwe mu buryo bukurikije amategeko ndetse nuko abakomeretse bafashwa. Hari kandi abamagara impande zose kwirinda ibikorwa by'urugomo no gushyira imbere ibiganiro. Reka dusubize inyuma ku bibazo noneho biri kwibaza kuri ibi nyine byongeye kuzamura impaka ku burenganzira bwo kwigaragambya mu mahoro. Ese abaturage bafite uburenganzira bwo kugaragaza ibitekerezo byabo? Yego, 100%. Mu gihe abaturage hari ibyo batishimiye, bafite uburenganzira bwo kwigaragambya berekana ko batabyishimiye. Icya kabiri, ni inzego z'umutekano zemerewe gukoresha imbaraga. Inzego z'umutekano zemerewe gukoresha imbaraga mu gihe abigaragambya hari icyo bangirije, ariko mu gihe bari gushaka uburenganzira bwabo ntacyo abangirije, byo ntago bikwiye. Ikindi kibazo, ese izo mbaraga zikoreshwa zigomba kugenzurwa gute kugira ngo hatagira ukomereka cyangwa ngo ubuzima bw'abaturage bushyirwe mu kaga? Yego, ndabyumva, inzego z'umutekano zishobora gukoresha imbaraga kugira ngo abigaragambye batagira icyo bangiza, ariko nanone ntibemerewe gukoresha imbaraga z'umurengera kugera aho bakomeretsa abantu. Noneho by'umwihariko bigaragara nabi iyo uhagarariye abo bantu ari nawe agizweho ingaruka zikomeye, kuko Fayulu twaramubonye yarakomeretse cyane. Hari abavuga ati yakubiswe inkoni nyinshi, abandi bati ibibuno by'imbunda. Bigenda bivugwa mu buryo butandukanye. Mbona ko ari ibintu bikomeje kwambika isura mbi demokarasi ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Bigaragara ko n'ubundi no muri iyi minsi tugiye kujya tubona abantu benshi batavuga rumwe n'ubutegetsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bashobora kuba bakubitwa, bakaba bagirirwa nabi. Ubona ko nyine ibimo biraca amarenga y'ibishobora kuba. Ko ni ibintu bitari byiza cyane kandi bitagaragarana neza kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ni ibyabaye ku munsi w'ejo. Ibyabaye kuri uwo munsi byasize ibibazo byinshi bikeneye ibisubizo. Ku ruhande rumwe hari abaturage bavuga ko bari baje mu myigaragambyo y'amahoro ariko bagahura n'ibikorwa by'urugomo. Ku myigaragambyo y'amahoro yo ubundi bayemewe, ubwo n'igihugu kikohereza abashinzwe umutekano bakaza bagacungira umutekano abangaba bari kwigaragambya. Ariko ku munsi w'ejo ibyabereye kuri Place de Peuple bitandukanye n'ibyo. Kubundi n'imyigaragambyo yari igamije kwicara aho hari kuganirwa kuri ibyo ngibyo, ariko nyine urumva n'ibyigeze bikurikizwa. Ku rundi ruhande haracyategerejwe ibisobanuro birambuye by'inzego zibishinzwe kugira ngo hamenyekane uko ibintu byagenze n'icyakorwa kugira ngo bitazongera kubaho. Ni inkuru ikomeje gukurikiranwa n'abatari bake, cyane cyane ku birebana n'uburenganzira bwa muntu, umutekano rusange n'imikorere y'inzego za leta. Ubwo nuko nkuko bimeze, turareba niba imiryango mpuzamahanga nayo hari icyo yavugaho. Byose nibyo dutegereje kureba. Ubwo turakomeza kubibakurikiranira kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Ubwo nuko bimeze. Ndi Benga Oziana, inite QuickTimes News. Ndagushimiye ko ukomeje kubana natwe. Amahoro n'imigisha Nyagasani atanga bikomeze bane nawe. Gahunda za QuickTimes News zikomeze zibanogere. Weekend nziza kuri mwese, mukomeze muhahe muronke.